תורשיס, והוא נתן לי סטני עם נמבי. Babi will pa. God have mercy upon us. Satan. What is that? Kama kramchi. Kuvugana ninde turi kuvugana kandi ari umamagaye none se kumayo ko kwangwa amagaye vuze kutayibwira wambe sirewe nje nkwibwire so hamagaye umuntu utazi kavu no meto nyibwire reka ibyo tubireke ndumva umeze nkaho nasinze ni directrice w'ikigo wigishaho abimeze bite Grandfrey ngahoda Grandfrey kandi ndi madame kaskwekere uwe madame se ntagwaba Grandfrey Uyu musa kutaje kwigisha byagenze gute? Ahubwo yendure bidana ko byanje uje kwigisha abanyeshuri uwabigishiriza igihe ntahira ndaguha kudufaranga niba mpemba nzaguhereza 5,000 nari mudupeti 5 kabaye njyewe directrice ari njye uje kwigisha mu mwanya wawe havuna umweto umva se ari ibintu bikomeye njye se ko nigisha mfite diplome nk'iyawe ahubwo se urahagana sha rundi nanjye ntabwo mazi navuye mu kabari ntabizi ese mana yanjye sha reka we kuntera igihe reka njye kwirebera abanyeshuri none se uri kumbaza ngo ndi hehe kandi ubizi ko ndi ku ishuri ndi ku kigo ahubwo harya narasinda navugaga ko natahe I don't want peace. I want problems always. Now you say, "Kuri pumbara dakeni, ya shapiti ivuga ku, ivuga ku wenyududutsina, gani wajisha wanyeshuri kavuno mwetu." Ariko ubwo ni wasinze teacher. Ahubwo se babi we ba. Ndi tri. Ndakumva vuga nigendere. Telefone yanjye ndayibuze, na telefone yanjye umbone. Telefone yanjye rera. Telefone yanjye ko nyibuze. Batarasinze bagenzi bawe winsakurisha. Kandi telefone yanjye ni kuyibura. Kandi nari nyifite telefone yanjye se nayo uri kumbonera. None se se turi kuyivugira aho ntabwo turi kuvugana haya niba turi kuvuganira nayikubita hasi none se ayikurikiza akavuna umeto uri mwiza akatsindwe n'agasani none se ubu ngubu turi kuvugana video call ubwiwe n'iki ko ndi mwiza ufite igitako uri kiyobe imana yakwemye neza umugabo wagushatse
yashatse kiryo kasindwe ubumva ndakwirukana ejo wanyuka yasendu umunyeshuri uzuzingu twawe ninge waguhaye akazi ubune nanjye ugiye kukakwaka naso ni wowe urasinda mu gihe cy'akazi ahubwo se wowe urihe none suri kumbaza ngo ndi hehe kandi ubizi ko ndi ku ishuri ndi ku kigo wayeze wagukarabakara uniko kwaza yohesha ako ubundi ubwo naso n'ujye ugira atica kabaye hanyuma se none wasiga ikigo nawe wasize n'abanyeshuri bawe kavuba umeto kasweke uri igicucu kavuba umeto utangiye no kuruka wanjye gerawe agumwe inzoga zunga bagabo ni wowe naguze wa mushenzi ibyo bito turi kunuka ejo zabisubiramo ntabwo nzabisubiramo kavuba umeto kirisita ariko none ndumiwe uyu si umwarimu ariko wajye ukabigisha ko nzaguha udufaranga niba memba nzaguha nk'ibihumbi bitanu wajya ntukigisha abanyeshuri ewe reka njye kureba basi ko hari umwarimu wigeze kugeramo wenda yabahaye nka homuwaka nanjye mfe kugira utuntu nabajijisha ubuse niba arimo guhena bahenura b'abanyeshuri bawe ntibameze nkawe ntatica nta munyeshuri mwese muri bamwe umva ntabwo yanyweye inzoga uri kumva ahubwo uko wanshuka bakazinywesha nasinze ariko ubundi nawo nk'inzoga njyewe n'akazi nzagakora nikaranira umugore nzashaka zagakora abana banjye nikaranira bazagakora urugamba rukunaniye ururaga umwuzukuru dani ndumva ugiye kumena umutwe reka nkwihorere njye kwirebera abanyeshuri ndebe na ba bandi wiriwe wasize aho bari ibyo barimo gukora ubu noneho bahennye bahenuye barambona cyangwa ibyo cyo kakubwana nyine sunda kanono kariho ku aho twasindanye karori hano umva genda ubwe wa muntu uremereye inka mu kabari ko nari nasinze ko nayo nzamuha kavuba umeto ahantu ndi ntabwo mazi ni mu gihuru hari inzoka n'ibiceri aho ntabwo mazi warindagendeka kuko utanga inka nyuma ubu ya kane ahandi ubundi nitwa nde ikubyanizo ze turi n'umwarimu kuri kiriya kigo cy'amashuri ntararuguru eee nitwa jani oke nene cyo kuvugana mamushisi wawe karori karori umwana yawe akagozi karashika bakamukubita se oya ahubwo ni njye wemereye inka none ndumva urimo ariko karori wazabye umugore wawe akayayesha agaciro umugore wawe aze kunsura nzi ko ndi umusore arangiza aje guhurira ibwanjye aryame ndukora ibintu kandi afite umugabo ibyo byarabaye shaka ugiye kubinyi ako ufite ikigore kiryoshye kankometo ikigore cyawe waza kintaye kikabicyankira yohe cyapa nicyo kibaye kiryoshye kurusha biyeri uvuga ibyo ushaka nibura bizamera nk'ubusa yahuye na kirimi kwento bya akibazo ubwo amafaranga arasigayeho mu kabari inzoga ebyiri amafaranga azayabara akavunomero kandi nawe njye mu rugo muri geto yanjye uri kumva kandi nawe Babi wepa. Huh?
Turashize. Turabona atari satani. Imwe mbi. God have mercy upon us. No. Babi wepa. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Since ukumva ahubwo nakantu gato nasomyeho kano uyunguye umva se ndanezo reka kubwiza ukuri ntabwo bikwiye kubona umuntu w'umurezi urera abana noneho kutwe twamaze kuvugana nabyumvishe ko wasinze waje gute kwigaragaza mu banyeshuri bawe koko wasinze wabaye gute urabona udataye agaciro koko urabona udataye agaciro Oh no kuwa nginzoga nagarishi ni chikome taza kuko ariko dani mbabara ndakwinginze sibyo ta nje wengiye kugufatira moto utahe urike gukomeza guseba mu bana sibyo ntago bikuye umwarimu umurezi muzima koko ubusubu no burero rigwaba no bana nabejo bundi nibaza afite icupa yari cigati ya Davis cyangwa Bora cyangwa baba ndi bose utagu humura humura ndagufashe simana nyagasani sina wonyoye ibiki akose wagicucu ntabwo waruzi ko gitifa agiye kuzana koko ubwo kwaje gutusa igikwa cyacu ngo nje gusebye ikigo cyanyu ariko eh Ayo,
ariko rero twe twavukiye kwabamara no kuryiza tugatwira ariko nanone ukibuke nchingano zabyo cyose watere twagira iki cyane abanyeshuri bagatsinda iki kigo kitsindwa ninge nzakwikurira ninge nzakwitabya raporo bakagukura oya yewe sina gusezeranije ko tuzatsinda ku rwego rw'igihugu ibyo nibyo mba nshaka ndashaka tuzaje no ku rwego rw'isi kwika umanuka urubavu twika iki ariko nugera ku kazi uvuga ati nageze ku kazi ubu n'ugukontrola akazi ushyira ku murongo cyane uribuka kakashagari kabaga kabarimu akabona umwarimu ajana asa nabi n'ibikote bibi ubu ngubu baza bose batebije bari smart abanyeshuri ntago bashobora kwinjira mu class batatebije mbese ibintu hano babanyeshuri baturukaga bakajya kunywa ibyuma hanze aha ngaha muri iki kigo iki kigo nyabonye ibintu mbese innovation nazanye ihindura amatwara hano no gutsinda murashaka kuzatsindisha nka kangahe kwijana nje ndakubwiye ngo rwose bibaye wenda bitagenze neza nka 90% kwijana 90% rwose ibyo ni cyo mbasha ndabikwijeje ngiye wereka nkubwire naje hano ufite gahunda yo aha hantu ngiye kuhahindura nabonaga biri kujagara nakutari warageze yego akwa buri abantu baratandukanye ngiye no akodereje umwana w'imbwana nkaya makayi ninde mae nkibaye kigo ryinoneho wala ndakibaje kimbuye kimbuyego cyabwe ku bicyo gereza no kireba ikintu kigitera ariko sha mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo ko gushingaje ukabuya ni kigali nkabo mbono umeze ngazo waje bakakombosha ukasiriwa